turi gusa n'abahetura iby'ubuhuza bwananiranye muri rwanda perezida makuru yahuje perezida kisekedi yahuye nabo umwe umwe mu gihe hari abari bari kubona ko uburyo bwiza bw'ubuhuza ari ukubicaza ku meza bombi bakaganira kwicarana ku meza nako bakaganira ariko perezida makuru avuga ati nanjye uko niko nabyifuzaga ariko ntibyangundiye ariko mu kanya mu mukaruhuko y'iwe yari arimo anyongorera atega ubundi iriya myitwarire n'uko ubufaransa buri kubigira ndobo bitandukanye n'izindi gahunda ajenda z'abawukisida baba bafite hano muri afurika nicyo dusorezaho y'iwe tujye ku yindi ngingo n'ibyo ntekereza mugani wawe nuko iby'inyuma ya kamera wese ubiza natore kamera ariko ntacyo reka tubisangiza abantu n'ubundi twabiganiraga navugaga ko iyo nitegereje iminyitwarire y'ubufaransa muri iki kibazo cya kongo bukeneye kudatakaza kongo ariko ntibutakaze u rwanda yego ubufaransa muri ibi bihe buri gutakaza ibihugu nta gihugu na kimwe bushaka gutakaza by'umwihariko mu bihugu biri imfuruwensho by'umwihariko aha muri afurika aha muri afurika nta gihugu na kimwe mu byo mu burengerazuba bw'isi uretse amerika Nyamuza vuba kuko yo ntiyahakoroneje mu byakoroneje afurika mu byo mu burengerazuba bw'isi nta gihugu kiza uburyohe bwa afurika nk'aba n'abafaransa aba birigyi biboneye igihugu kimwe gikize ku byo ubufaransa bwashakaga mu bindi bihugu byose baranyurwa kuko reba paul denis niba ari kuzimu cyangwa mu ijuru aratuje nta kibazo afitanye na congo kuko hari umutungo w'ubwite ni kongo iyo umufite ikibazo ariko nta kibazo afite kandi ababiri imyaka ingoma igihumbi bazabaho rwose bakiri mu nyungu zo kuba barakoronije kongo umufaransa uri gutakaza ahandi yisoromeraga umugati mu gihe cy'ubukoroni na nyuma y'ikiswe ubwigenge ari kubatakaza agira ati ikindi gihugu navuga ngo muri pozisiyo geogarafike na geostrategike na geopolitike igihugu cyitwa u rwanda aho giteretse n'uburyo kimeze ni igihugu uri kumwe nacyo wizera ko hari icyo ufite umufaransa abanza gu hari indirimbo yaba abantu bigoma bajya baririmba kwa kundi abanza gukura umwanda mu nzira umwanda mvuga we yari yanduye yari afite ibyo ashinjwa kwijandikamo uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ibyagoranye ingoma n'ingoma makuru ahamagara poroferi vincent de clere aramubwira ati hari n'impapuro ziri karasifayidi ndakwemereye igenda uzizane kandi usanga hari n'aho zidushinja umusaraba udushyire ku bitugu tuwuheke n'ubwo makuru yavuze ko hari izo yagiye kugeraho makuru yambwira ngo ajye kuzireba ariko bagiye gukora bakajya bambwira bati e ndakubeshya gutyo se ntimakuru nawe ni umugenzi rega nk'uko baburiyani na felicien ibaje nawe ni umugenzi modipu siteti yarambwira agaterefone nkawe nyine ntaza wirukanka ngo barakohereje heeeeh profeserive nsaza mu rwanda agira ibyo aganira n'inzego atwaye umuzingo w'impapuro igihumbi na makoraza mu rwanda arababwira ati miyakurupa nyuma y'ibyo u rwanda n'ubufaransa bafitanye umubano wungura ubufaransa kurenga ku rwanda wungura ubufaransa no mu mipaka ya kure na inweropeyeni bungukira hirya kurenza u rwanda ibyo rero bituma ku rwanda bigengesera makoro ajya kuvuga yajya kuvuga u rwanda no ku runenga agakaragururimi karindwi ngo adacmura ayoboye ikigo cy'igihangange ariko uko ibintu bimeze nyine makoro agomba kumenya ubwenge kandi arabuzi imyitwarire yo urabubonamo hakaba na kisekedi udashobora gutakaza frankfoni dereke inkundu burya aganira mu mibare cyane buriya ni rwo rurimi abantu baganiramo bikaryoha arakubwira ati ifite popirasiyo cyangwa se abantu babarirwa muri frankfoni ni miliyoni zirenga magana atatu na si ibyo kongo nicyo gihugu cya mbere kitari ubufaransa gifite fureshi sipikazi bagera ku bihumbi ijana kongo ituwe na miliyoni ijana miliyoni ijana n'abatakizi barabarwa rero sibyo ni icyo gihugu icyo ni ikintu gikomeye cyane muri politiki kuba abo bantu babironginga ku muryango uhegenzwe n'ubufaransa mu bihugu furanse yakifuza gutakaza kongo ntirimo kongo igatunga na ishu y'amabuye y'agaciro ayo ngayo uwashaka kuyatakaza yaba atazi ikisi ikeneye mu bihe biri imbere yaba ubufaransa yaba amerika yewe na jibu tubanza hari igihe bajya bicira bakavuga atariki amabuye yo muri congo twe burya ntabwo atureba areba abandi twebwe ntabwo bituye ibyo ngibyo umuntu utayatekereza nyine ubwo ntabwo ari umunyapolitike bose mu busesenguzi barayareba umufaransa rero si we muswa wo kutaza kumenya ko ayo mabuye akenewe maze nkavuga nti rero ako kantu ntikaburamo icenga rya politike kubera iki ubufaransa muri uko gutwara diporomasiyo yo gufata impu zose bukayambara ndabubona nk'uba ushobora gukina umupira bukawusigira amerika iyo idafite ibihugu itakaza kuko ukwiyempoza kwahira cyangwa afite imbaraga zo kwiyempoza ikavuga ngo tisi nkutakaza nyine kandi umuturashari nawo unywa ariko si cyangwa ndanabwo utakaje tugomba kubana ntoya cyangwa ndanabwo utakaje kandi ntabwo ndi buhombe kuko abaturage uyoboye ndabagumana ariko wowe nkutakaze wowe nk'umuyobozi yeee amerika nkabona ko ubufaransa bushaka kuyijugunyira uwo mupira ari naho nahereye nduta mvuga ntiwabone ibi bintu kisekeda ababiziranyeho na makuru mu bundi buryo tukabihuza guta n'uruzinguruko rwa perezida paul kagame nashakaga kujya baydeni makuru aha mu bufaransa yaganiriye na na joao lorenzo gonsalivizi ntabwo yaganiriye na kisekedi na na hizegiserensi paul kagame gusa na lorenzo baraganiriye kandi hasigaye iminsi itagera ku icumi ngo perezida wa amerika jo bayiden uze kunshakira nimbarahandi umuzi a sur afurika zirwo rwa nyuma nk'umukuruw'garajya mu budage ave mu budage hombi ni ibihugu amerika ifitemo imishingo ikomeye ireba n'intambara biri imbere ave mu budage ahita azamurangora noneho tumenyereye ko ubundi perezida waamerika yanaje muri afurika indege ye hari n'igihe atanayisiga hafi aho umutekano ukarindwa bikubye inshuro mirongo imirongo none hazahamara iminsi ibiri murangora kuri ajenda afite ingingo ebyiri gusa ubukungu ni umuhano wa ngora n'ikijyanye n'ubukungu abarebe ishitoroshi reba kure bakakubwira umuhanda wa gariya monshi uhuza afurika hafi ya yose nabyo bikazana mihangana n'ubushinwa na amerika icya kabiri akavuga umutekano ntabwo angora yatewe savis ntabwo umudayi we wigeze uzuka ngo ugaruke kubangamira ngora uyu munsi ntanyeshamba ziri kuzonga Savimbi igihugu cya ngora iby'umutekano usanzwe ni nk'ibi byababajura twavugaga ba kamonyi mu mboni zanjye nka y'ive nkuye mu rugi urugendo rwa jo baydeni muri angora ndarubona nk'urugendo jo azaba agiriye muri congo ku butaka butari muri butari congo angola ni umuhuzo wabaye manditedi na inyoyafurikene inyoyafurikene wumva ukumva amerika cyane ndamubona nk'umuntu uzanye sinyatire ya nyuma uje gufata raporo ahibereye kandi byibanze muri urwo rugendo rurenso yabisigiye makuru noneho akimanukira akaza kureba ibindi ni nayo mpamvu mvuga ngo nyuma yaho yaruriya rugendo abakuru b'ibihugu bashobora kuzajya kera kabaye kuzemera guhura ubu bufaransa buzapushinga icyo cyo guhura amereke ipushinga icyo cyo guhura bahure ntibumvikane kugeza batumvikanye bakumvikana kuko abaminisitiri n'amahanga bo vuba harongera bahure nyamara tete antoni yari yavuye muri icyinshi asa avuga ati byararangiye bisa nk'ibyanze uguhura kwabo kuzaba gutegura uguhura kw'abakuru b'ibihugu bavuye mu bufaransa batweretse ko guhura bitakiri hafi ariko ngenda ndabibona urwo ruzinduko rwa baydeni ari rwo ruduha icyerekezo gishya makimbirane yo muri kongo uru rwa baydeni rwo muri angola ruzaduha icyerekezo gishya cy'amakimbirane n'intambara zo muri kongo ari komantere ntoya mufite kuba uriya bwato bwakisha asa bwaguye komantere isa yabura jo baydeni naza agakemura ibibazo by'umutekano aciye muri lorenso iby'ubufaransa bwavuze muri iriya nama bigashyirwa mu bikorwa cyangwa se emuventi uriyo ibyo isaba ikabihabwa inzira zigafunguka abantu bakareka gukoresha amazi ngo rero ujya bibisira tubwira ko ubwato bwari burimo ngo uwabivuze ni uwitwa jean jacques